arangije aravuga ati ahubwo abo muzambonera twagakwiye kujya muri stade tukabatera amabuye sije ko ngiye kariya ntemeranywa nawe nako ikintu cy'ubutinganyi suruse yayo yabyo inkomoko yabyo biva kwa satani ni igitekerezo cya satani ni wicara uri umukobwa ukavuga ati ndumva amaranga mutima yanjye amatira kujya gutereta umukobwa mugenzi wanjye ndashaka kubahirikira yiribuye ribasye ribavunagure urikumva ribagira ifu ku buryo mwinjira mu buntu bw'Imana impamvu mbivuze ni iyi nyeka Imana itanga itegeko ryo kumugaba kwiye gushaka umugore isi nti yari yakanduye yego ngo ugere ku rwego nk'ukuntu yanduye uyu munsi dushobora kuba turi kurenganya abantu ngo bagize ibyiyumviro nubwo wagira yo maranga mutima imana ikurinde were kugenda usasibiriza cyangwa sujya gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka evo impamvu mbivuze ni iyi mbivuze nuzuye ni fwe ry'Imana ubutinganyi si icyaha ubutinganyi ni ikizira mu itegeko dora natire Imana yaremye iteka ryose ni inyamaswa buri nyamaswa ijya kureba iyo badahuje usibye abantu ndereba batangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka undi kimasa kijya kureba inyana pe ubwo noneho satani bibiri mwita ikizira niyo nkomoko y'ibizira byose uzi ibintu bizira ariko evo iyo tuvuze ibizira ni umuntu wica amaraso atari urubanza nicyo kizira icyo ni ikizira imbere y'amaso y'Uwiteka kabiri ni umuntu ufata umugore akajya mu buriri na akajya kwenda umugore mugenzi we reka tujye kuri siyanse tureke bibiriye siyanse ivuga iki mu negation na mu positive irabangwa negative kuri negative nta kigenda siko siyanse ivuga positive kuri positive nta kigenda ntago biretirana na nta gikuru ariko fata negative na uko kozaho guza negative na positive pa ikiganiro ni gospel valley twagarutse muri gospel valley please baba umeze gute wajyango si meze neza bakunzi ba gospel valley mumeze mute tumeze bon nabo bameze bon he ni batubwira uko bameze muri comment yara hasi batwandikire batwandikire batubwira ati tumeze neza turaho nga rwose baduye namakuru batubwire ariko gospel valley ugenda ubona ko iri kugendiza Dia iyo ucyakabona na bagenzi bako gati gospel var ko nabo bani mwe bazo gati rya nyanyi ni nyabya ngajya kureba kuri gospel var gospel var no bareka twinjiye mu kigana cyacu yego gospel var iyo munsi reka uyu munsi metero tuyohereze twitter iwanse y'u Burundi ariko ajya ngo ni mu rugwiro tweze muri ntare rushatsi harya ntare rushatsi reka ariho twerekeza twagiye tuvuga kenshi ku bintu by'abatinganyi ngira ngo barabibonye ko tutemeranywa nabyo tutemeranywa nabyo rwose twe dufite uruhande turiho rwose abantu babimenye twafashe uruhande babafashe uruhande ariko nta rwose twarufashe tugendeye ku cyo vari tubwire kabisa kandi twe turayemera oya bibiliya turayemera ukwiri twe niko tu tubyemera nyine yego so rero muri iyi minsi perezida w'u Burundi ndayishimiye yego agize atya atari ko buriya rero kintu bitabatinganya ahubwo bakwiye kubashyira muri stade bakajya batera amabuye kabisa yari yabanje kuvuga neza nawe avuga kuri vare yaravuze ati ijambo ry'Imana na bibiliya yayo ku Barundi turayemera ntabwo twemera umugore ko yenda undi mugore cyangwa se umugabo yenda undi mugabo arangije aravuga ati ahubwo abo muzambonera twagakwiye kujya muri stade tukabatera amabuye sije ko ngiye kariya ntemeranywa nawe nako nge numva twakoresha irindi buye rya buye abubatsi banze yego akaba ari ryo nshyikiriza abatinganyi gute rero ijambo ryo rifite hafi aho jambo rye niryo nari ndimo gushaka ntago ndarigeraho neza yego ariko ndaje ndirebe rwose dushobora no kweditinga tukaribashyiriraho evo nago ikintu cy'ubutinganyi suruse yayo yabyo inkomoko yabyo
biva kwa Satani. Ni igitekerezo cya Satani. Yego. Nkuko Satani ibintu byose atekereza, ikintu cyose abona mu mugambi w'Imana agitekereza akakirwanyirizamo umugambi w'Imana. Ubutinganyi rero ni igitekerezo kiva kuri Satani. Ni wicara uri umukobwa ukavuga ati ndumva amaranga mutima yanjye. Amatira kujya gutereta umukobwa mugenzi wanjye. Ukagenda ukabishyira mu bikorwa. Reka wenda turebe uko ndayishimiye ari yabivuze. Nasomanitse ngo bayitwime bayitwime. Imana yarakuremye iremo umugabo n'umugore kugira ngo bubakane hanyuma bororoke. None isi dushaka kuyica atari twayiremye. Iki ntikikiri ikibazo mu Burundi. Yego. Ngiyewe ku bwanje mba ntekereza ko bene abo bantu tubabonye mu Burundi bari bakuye kubajyana muri Stade bakabatera amabuye kandi nta cyaha babakoze ni ibitera soni. Aha nibyo nyine tugiye kuganiraho. Narahuri kuri ijambo rye. Yego. Yaravuze ati ndabizi ko tuzabyanga mukatwima inkunga. Muzayitwime ngewe abarundi munyigireho ndi umuhinzi ndi n'umworozi. Bazayitwime tuzahinga tworore bazatubuza se no guhinga. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri aravuga ati Imana rurema yaremye isi ishyiraho itegeko kamere. Icyo bita roi de la nature. Ivuga ko umugabo agomba kubana n'umugore. Na hantu twigeze tubibona ko umugabo akwiye kubana n'umugabo. Yego. Ubwo rero ni inkunga n'ibishaka muzaze twime twebwe abarundi dufite uru ruhande. Sizuke natwe u Rwanda ku itegeko shinga ryacu twibitseho dufite uruhande rutemera ubutinganyi. Itegeko shinga rya Repubulika rivuga ko umugabo nyine umwe n'umugore umwe. Aha urikumva nibo bemererwa kubana n'umugabo n'umugore mu mategeko. Mu mategeko yewe no mwiyoboka mana ryacu uyu munsi sibyo ko ngenda ndikemanga bitewe nuko baba sentete bo hejuru bagenda bazana ibintu batuvangira. Uyu munsi naryo ryemera isezerano ry'umugabo n'umugore umwe sibyo. Batinganyi rero mwazanywe n'igitekerezo cy'abazungu uyu mwuka urakomeye. Arebe byarimbuye Sodoma na Gomora. Ibyo bintu byarimbuye Sodoma na Gomora nkuko uyu mushinga nahe Neva nyine yabivuze. Ariko reka tuganire. Iki kintu ntabwo ari ikintu cyoroheje Evo. Kugeza uyu munsi, 2024. Umuntu wese udukurikiye yibaza impamvu ashobora kuba mu mitekereze y'uwamubaza ikibazo gikurikira. Kubaza ngo nta muntu umutinganyi uzi yakubwiye ati hari uwo nzi kandi atandukanye n'uwo tuziranyeho. Ubu njye wakwazaga kubaza Evo, umbwize ukuri, nta muntu umutinganyi uzi. Ahangaye ati ndamuzi. Hanyuma nanjye nakubwiye ati nanjye ndamuzi ugasanga ntago n'udukurikiye nawe ugasanga ntago amuzi. Urumva ko iki kintu cyagiye kigira imbaraga zikomeye cyane. Yego. Ariko Vale ivuga iki? Vale ntago yemerera umugabo gushaka undi mugabo. Ariyo bibiliya. Yego. Ntiyemerera umugore gushaka undi mugore. Ntinemerera umuntu Imana yaremye kwihindura. Sibyo? Yego. Yewe ntiyemerera n'Imana gushaka gufata inyamaswa ngo uyishyingiranye n'umuntu. Yego. Ubwo ndi kuvuga RGTKP. Sibyo? Ibyo bintu byose nana kimwe yewe plus nana kimwe Imana yemera. Sibyo? Hanyuma ahana kubwiye ngo hari ahantu nemeranywa na Neva akanyuma kavuze ngo twabajyana muri Stade tukabatera amabuye. Ngereka nkoreshe imvugo yanjye nk'umukristo. Kubwe. Nanjye ngiye kuvuga ku bwa Robert. Hari ibuye abubatsi banze. Kumana ryakomeje ifuruka. Iribuye ngiye kuri tera babatinganye. Ni izina rya Yesu. Bibiliya iravuga ngo rizagwira rikamusya. Arahiriwe. Ariko uwo rizagwira rikamuvunagura. Sibyo? Ndashaka kubahirikira iribuye ribasye ribavunagure urikumva? Ribagira ifu ku buryo mwinjira mu buntu bw'Imana. Impamvu mbivuze ni iyi. Nyeka Imana itanga itegeko ryo kumugaba kwiye gushaka umugore isi ntiyari yakanduye. Yego. Ngo ugere ku rwego nk'ukuntu yanduye uyu munsi. Uyu munsi dushobora kuba turi kurenganya abantu ngo bagize ibyiyumviro byo gushaka abagabo bagenzi babo. Oya se kandi nawe. Reka ngende gakeya nago ngutereranye ntago ndohotse. Ndaza kugeraho nje. Aho urashaka kuyoboka se? Oya. Manzi negamatwe. Aba bantu tukaba turi kubarenganya. Ariko umwanzi ari kugenda bazanira nibituma bagwa muri uyu mutego. Ku biryo barya
Sijyo twese nako tubisangira. Imiti banwe manze nega amatwe ejo utazatunguka nyumva ukagimbira te koroba. Ko ntangiye kukwiyumvamo. Ndashaka kwiribuye. Nahita nsaba Imana ikanyicyurira. Ndashaka kwiribuye abubatsi banze. Ryakomeje ifuruka ku mana. Nditera abatinganyi kugera ku rwego uko ryamfasha. Sijyo? Ndikanzitira. Ndu umuntu normali. Ukundeba ngiye ndashyuka. Ubundi kuvuga amagambo akomeye. Ndumuntu muzima pe. Ikigali ntuye wenda abadukurikira umuntu ushaka kwayituriye mu ntara atabona ubwiza. Barahari koko. Ukundeba ari bitaramo njyamo kubera ndu munyamakuru. Hari ibikorwa byinshi njyamo. Ndababona pe. Abitwa ba Shadibu. Abitwa ba Yorodo Queen. Abitwa bande nakayabo murana. Ariko uwamfashe. Yaramfashe arankomeza. Kwa kuba ndi nifuza igitsina gore nkuko nyibonye. Yesu yaramfasha arankomeza. Nago nyiyora mu nzira uko nyibonye. Ndahamagara abatinganyi birashoboka kushobora kugira ayo maranga mutima. Ukumva ushaka umugabo mugenzi wa uko Yesu yamfashe. Nanyemerere kujya kuyora abagore bose mbona bari Kigali Nyarugenge ujuhanyura hara ku isoko cyangwa hano mu mugi kwa Rubangura. Tugenda na aho nago ndi kumwe nawe. Ma ningera ningera mu cyo chaka kuvuga. Nibugeze igihe uvuga ko ushobora kugira amahirwe. Utaza kunega umutego kandi uri mugenzi wanjye. Ningera aho nshaka kuraza kunyumva neza. Niba hari n'uwiyumva ko. Atangiye kuvuga ngo wagiye amahirwe umutima w'umugabo mugenzi wawe. Sinega amatwi. Niba hari n'uyafite. Haruza rwose akicara hano akidekarara ukabona yigize kwa kundi kwa kundi bajya bigira ngo guke. Sinje niba ujye ubibona. Niba nibyo bintu bifite ndagutongera mu maso y'Imana isumba byose. Imbaraga zamfashe. Nge Robert zigafata nabandi bizera tukaba tubona abakobwa beza niko nitujye kuryamana nabo izo mbaraga zigufate nubwo wagira yo maranga mutima Imana ikurinde were kugenda usasibiriza cyangwa se ujya gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Evo impamvu mbivuze ni iyi mbivuze nuzuye ni fwe ry'Imana. Ubutinganyi si icyaha. Ubutinganyi ni ikizira. Imana yangura unuka. Gusambana ni iki ariko gutingana niba ari ikizira Imana yangura unuka. Ubutinganyi n'ikizira Imana yangura unuka. Nyuma njye hano hari umuntu uvuze ngo ikizira kiba ari icyaha. Ikizira kiruta icyaha. Kizira kimanura Imana ikaza kurimbura. Abisirayeli iyo bayikoraga ibizira imbere mu maso y'Imana byarayibabazaga ikabateza abamowabu n'abamori n'abaki bose. Kavuga ati abafilisitiya nimwahuke. Ubu bwoko bwanze kugonda izosi. Niba hari ikintu kimanura Imana n'icyaha cy'ubutinganyi kirimo. Perezida w'Uburundi Imana imuha umugisha. Kandi avuze ko utamushyigikiye. Ndamushyigikiye ntabwo icyo nashyigikiye ni ukubatera amabuye. Ntabwo nshyigikiye kwica ubugingo rega niba hari icyaha kibi kibaho. Ni ukubaho ukazajya imbere y'Imana mu rubanza rw'Imana hari ubugingo bukuri mu biganza. Hari amaraso. Hari amaraso akuri mu biganza. Ubwo rero tubafashe tukabajyana muri Stade kubatera amabuye. Imbabazi z'Imana kuri twebwe ntabwo twaba twubahije ijambo ry'Imana rivuga. Bibiliya ivuga ngo dusabire abanzi bacu. Imana ibaha ubuntu bwayo n'imbabazi zayo. Ni nacyo navuze ni niba hari n'uwiyumvamo ko ari umutinganyi. Ubwiza bw'Imana bumusakareho, amaraso y'Imana mugote, ibyo byiyumviro bigume muri we. Hari umushakashatsi ejo bundi wakoze ubushakashatsi. Afata imbeba, ingore n'ingabo. Azishyira ahantu. Okay, mu itegeko dora natire Imana yaremye. Iteka ryose ni inyamaswa, buri nyamaswa ijya kureba iyo badahuje. Sinzi niba ubizi. Usibye abantu ndareba batangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Undi kimasa kijya kureba inyana pe. Nisekurume mba ndeba ishaka yayo. Ariko ikiremwa muntu nicyo gitangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Arazihuza arangije afata bimwe mu bigori isi yaremye. Arazibigaburira. Nyuma y'amezi angahe atangira kubona zatangiye guhindura imigenzereze. Nimukine iki kintu kirakomeye isi mu minsi mikiraza kubashakira nibituma mugira ibyumviro n'ibitekerezo ariko ndahamagara amaraso y'Imana isumba byose ndahamagara imbaraga z'uburinzi bw'Imana uko yambohoye ikanzinura ibyaha ariko aba batinganyi nabo Imana ibazinura ibi bintu nose ushaka ko mu byo turyana byarimo bizaduhindura nimwanga kubyumva bazabishyira mu biryo none Satani kunumva bikaze azataka hirya no hino tu ariko turuhamagara Imana isumba byose aho kugira ngo abantu bazane ikizira
narabavuze ngo duhaguruka bari mu majyaruguru muhaguruke dusenge abari burasirazuba muhaguruke dusenge burengerazuba muhaguruke dusenge mugi wa Kigali dusenge abari mu majyepfo dusenge n'abari muri diaspora dusenge tubwire imana izi imbaraga z'umwanzi iduha imbaraga zo kubinesha nase roba ubwo ubwo utangiye kuvuga ngo birashoboka ko umugabo ngo yagerera santima umugabo mugenzi we aho nti waba waramaze kubirya wowe yewe ya subizi ko afite umudamu wanje nkunda ariko buryo ngo aya nabagabo bafite abagore dangako nyine baragatsindwa n'uwiteka ngo munyuma rwose bakaba bafite abo nibo ndi gusabira imana ibihishurire ibereke mu maso wayo ariko evo iyo mvuga ibi ngibi sinyowe ko hari abagabo batazemera kureka akazi bata hari abagabo b'ingoro hano zifunze hano batazemera kureka akazi ndabashyingira ari n'amapfu baceceka ndabashyingira njye niba byahereye hari aheje ndahamya neza ko wenda nyuma y'imyaka 5-6 dushobora kutabibona muri Afrika kubera imico yacu isa nk'ikomeye ari n'amapfu wumva nka president w'u Burundi ahaguruka akavuga ati kandi buri kintu president yavuze nago kiba ari ubusabe kiba ari itegeko Uriya na Burundi uziyandaza mu mugingo ariko katakatamo ngo urumva byamufashe. Yeah ariko ngo i Burundi kwabaye n'amashyirahamwe y'abatinganyi. Nabonye batangiye gutabaza ngo baratabaza se kubigende bite. Ariko ambasaderi w'u Burundi mu niba ari mu Budage cyangwa mu Bubiligi. Nabonye avuga ko abantu bashobora kuba barumvise perezida nabi. Bamwumva iki ko ibyo yavuze ari ukuri? Uwo nawe nyine ni igitekerezo cyo kuririsha. Nibyo ndi kukubwira ko hari abagabo batazareka akazi. Urumva aho hari ari gutekereza ko mu minsi itatu barababwira ati uzinge utwawe. Nabawe. Ariko abantu ntabwo. Bavuga tereka menise guhe hakiri kare. Ne papa ejo buriri yabyejeje. Ya Fridi. Niba ari Fridasha. Fridaus. Ngita Fridaus. Why is Fridaus? Ngita Fridaus. Papa ni yabyoroheje. Umva ukuntu Satani azi guhimba ikinyoma. Ntiyabyise isezerano yabyise umugisha. Kubahesha umugisha. Kugira ngo bimanze bikururi. Ndakubwiye ngo hari abagabo batazatinya kugira gute. Kureka akazi. Bagabo bwateka akazi. Ntago nakavamo. Bakanga kuvuga. Ariko icyaha cy'ubutinganyi. Nako ikizira cy'ubutinganyi. Icyo bita ikizira mwimukajya munacyoroshya ngo mukite icyaha ntabwo abatinganyi ari abanyabyaha bakora ibyangwa n'amaso y'uwiteka sinzi niba unyumva neza nakubwiye ko mfite uruhande rwanjye wahisemo ubwo nawe afite uruhande rwe ariko ibyo mukora bibiri yigaragaza ko ari ibyangwa n'amaso y'uwiteka ko ari ibizira umuntu ukora ikintu kizira ubwo twamwita ngo iki abadukurikiye mwandike muri komantere batubwiriza ukora icyaha ni umunyabyaha bibiliya niko ivuga ngo ukora ibyaha wese se ni satani ubwo noneho satani bibiliya imwita ikizira niyo nkomoko y'ibizira byose uzi ibintu bizira ariko evo iyo tuvuze ibizira ni umuntu wica amaraso atariho urubanza nicyo kizira icyo ni ikizira imbere y'amaso y'uwiteka kabiri ni umuntu ufata umugore akajya mu buriri na akajya kwenda umugore mugenzi we ari gusige ko n'abantu bangana ukuri nta n'ikintu gutwaye n'umuco nawe ukabyanga ariko shushanya umugore n'undi mugore bahernye mu buriri ubwabo bonye ubundi se birabamaririke ariko ubu imana aribeshye kuba yavuga ngo kugira ngo umuntu avuke yororoke ni uko umugabo aryamana n'umugore nabize siyansi reka tujye kuri siyansi tureke bibiliya siyansi ivuga iki mu manegasiyo n'amapositive iravuga ngo negatifu kuri negatifu nta kigenda siko siyansi ivuga pozitifu kuri pozitifu nta kigenda ntabwo biretirana nta gikuru ariko fata negatifu na uko zaho guza negatifu na positifu pa areta azama kandi ka efu fekoni etsibyo muriro uraturi ku uwo nuri mu bicu ariko se koko ariko ari nk'ibintu mba ndi kureba babanyabyaha bakora ibizira byangwa n'amaso witeka ndavuga bakina filime za pornography muzadusohorere filime y'umugore uri hejuru y'undi tebe ubwo iyo nzira asora ntibarazisohorara cyangwa umugabo yari hejuru yundi
ntazo barasohora menya batyaba nta kuntu zaba zitarasohoka baracitswe eh nta kuntu zaba zitarasohoka bibaho se uko byonyine urebye filime zisanzwe zisanzwe cyokoze ubwo bari kugenda babyentrodu iki kiri kutiganya gifite imbaraga gifite imbaraga nubwo abapaster mwicece cyaye mukanga kuvuga ngo mutiteranye abana banyu murashiduka baguyemo murashaka gushituka abagore banyu batakibana namwe barafashe ibindi bizungereza ibirwana nabo mwaranze kuvuga ngo muhaguruke twamagane dusenge eh uzajya wohereza umwana ku ishuri agaruka gati sheri ati papa ati mfite umusheri ndaza kumukwereka vuga ati nari bi mwana wa hari umwana mugeze ngo magatara seconde magatara ko ati nta kibazo ari itegura kujya muri kaminuza cyangwa se muri kaminuza bara muri kaminuza dukunda kuvuga ngo barigenga akaza yakuzaniye gasanga umwe iherena rigeza aho ndirigeza ha wakuzaniye umukazana kandi nawe ari umukobwa bisaba ari umukazana ubwo nyiki shushanya umusaza bashizemo amakote bagiye gukwera undi mukobwa mugenza hari ibintu bidashoboka tuvugije ukuri ndi kuri kamera birashoboka none se ntibabikora pastor akabiha umugisha ejo bundi ariko nta katazaza bagenda babizana gahoro gahoro ejo hari ibyo nabonye ejo bundi kuri televiziyo umuntu ari gusezerana n'imbwa muri Amerika Haruwa nabonye wace jo bundi hano yasezanye ni foto. Akari kuza. Ariko biravyo birakorwa cyane. Eh. Biravyo birakorwa cyane hano rwose. Nubwo akenshi bikorwa n'abantu bari muri diaspora. Eh. Cyane. Biravyo naye ndabizi cyane natashye ubukwe bwinshi cyane bukoze muri barabo. Bwi foto bwinshi rwose. Hari n'abafata utwana akaba ari two bakoresha. Mhm. Bagagaterekaho ngaho. Bagafata utwana tubiri tukajyaho agahungu n'agakobwa. Eh. Eh. Ugo mukoga umwe nyina baharunda adahari eh bagafata umwana w'umukoga n'umuhungu bakabaterekaho bagasimbura nyine bakabasimbore eh bagahana ni impano byose rwose bigakora yewe isirashaje we isirashaje yego amugana nyegeje kuzareba igihe bazaba bari kujya gusaba ari ibintu mfite amatsiko atari padiri ubukwe bwa padiri ari gusezeranya mu gentleman n'undi mu gentleman wowe ibyo byo ruse ntitubibona muri Amerika na hehe ahubwo abasaza eh bimvi bagiye gusaba na ya misango yabo y'ikinyarwanda kijimije ati tuvuye bwana cyangwa iwacu imvuriragwa uri kumva none dufite umusore wacu umusore wacu yakunze rwose umusore wanyu Robert eh umusore wacu Robert yakunze umukobwa wanyu Yves eh Eh? Eh? Sigo? Eh. Tufite umusore wacu witwa Chantari yabengutse biga umukobwa wanyu witwa Charlotte. Mvuza bo mu muryango wanjye kugira ngo hatagira umuntu uza kukutsakuriza. Kubwo ububasha mabwa n'Imana, ubwo tugeze mu rusengero dote hangi, kubwo ububasha mabwa n'Imana. Ndetse n'itoro rya Nemeje magaze sezeranya kanaka agafata bibiliya Chantari na Charlotte ko bagiye kubana umwe akabana n'undi akaramata bakazatanduka ngo n'urupfu Yesu agarutse yawe aha roba ugaraga nabatongera mu maso y'Imana isumba byose ubwiza bw'Imana bubarasire amina ineza y'Imana ibarasire nuwari umutinganyi uyu munsi yinjire mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu pe Roba abantu barabizi ko nyine ibi by'ubutinganyi twabikozeho cyane twagira ngo nako ka neva rwose kataducika kataducika ikiganiro cyari gospel van iyo yari gospel van